Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Reka tubabwire tuti amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi ni ku mugoroba wa tariki 8 ukwezi n'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2023. Kare rero nibwo twabagezaga amakuru y'uko imirwano yongeye kwaduka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri teritwari ya Masisi. Ubwo twababwiraga rero twababwiraga yuko imirwano yahereye aho bita ku muremure maze hani hakurya yikaruba baramanuka kuko abarwanyi ba 23 bavugaga yuko FARDC ariyo yabiyenjejeho. Ni mu gihe FARDC kuri ubu nayo iri kuvuga yuko M23 ariyo yiyenjeje niyo yatangije imirwano. Gusa ntibyabujije bose kurwana maze M23 yigarurira uduce twinshi. Kare rero nibwo twabagezagaho tubabwira tuti M23 yigaruriye uduce twinshi dutandukanye, ari nako twababwiraga tuti utuduce duherereye ku muhanda uva muri Sud de Kivu ukanyura Minova yewe ugahinguka Isake. Mu duce rero twari twababwiye yuko M23 yanyuzemo ari mu misozi ya muremure baracurika bafasha agace ka Ishasha bafunga umuhanda. Uyu muhanda rero niho warusigaye FARDC yarisigaranye mu mihanda yose igera mu mujyi wa Goma. Ibyo twabibabwiye aho bafashe rero ni aho ngaho hafi na za Kiroci barakumanukira n'uvuga ngo Minova yasigaye ku Rwanda, ariko nayo barayireba neza kuko abari bayirimo nabo bahunze bagiye uretse kuba wenda bayinjiramo ariko bari mu misozi yaho hejuru. Ubwo rero bagiye berekeza aho bita mu rucika ngo uba werekeza aho bita Ingungu. Nanjye tuduce ntago mba ntuzi ariko muraza kwihangana nta kundi. Ubu rero bamwe barimo barambaza bati SM23 ngo yageze Murambi, SM23 ngo yageze Ingungu. Reka tubasubize muri ubu buryo M23 kuri ubu iherereye hafi aho bita mu Rugano hejuru y'Imurambi mu Bizenga hejuru y'Imurambi. Ingungu M23 ntabwo irahagera, gusa amakuru dufite nuko ejo nyaturazari Ingungu zavuyemo zirigendera kuko zari zivuye ku rugamba, zari zivuye ku rugamba hasi, zari zabari ziri Isake, hari zari ziri Karuba. Izo zose ngo zavuye zivuga yuko abo barwana nabo batabazi bumiwe. Amakuru dufite ngo nuko umukoloneli uri hariya umukoloneli witwa Patrick, irindi zina nurimbaze, ngwejo abamayimayi yabatse inkoko abakihene abakani ibintu byinshi bari basahuye n'intama arazifata. Cyakora ntumbaza aho yabisubije kuko bari bavuye mu mago hose basahuye, ariko ngo ku munsi w'ejo bahise bigendera bakomeza iyo hirya za Kabingo barakomeza. Ubwo ni ukuvuga ngo Ingungu abapolisi nabo ntabahari, habaga abapolisi benshi gusa abapolisi nabo uyu munsi ngo bigendeye bagiye ngo banyuze inzira yaho bita Iruzirantaka, banyuze yego Iruzirantaka no mu Rwangara barigendera kuko bumvaga ngo M23 igeze hafi yaho ngaho Ingungu. Ingungu rero burya ngo aba basirikari bakeya, abasirikari bahari batarenze nka 50 bayobowe n'uyu Koloneli Patrick, nawe ushobora
kuba wenda muri uyu mugoroba yigurukiye akagenda kuko abasirikare 50 ngo ntacyo bakora kubarwanyi binare za Sarambwe bamaze kumenyera rwose urugamba ba, aho banyura bahanyura biruka ukibaza se abantu bafite imodoka bagendamo n'amaguru babagenda nayo bikakuyobera no kuvuga rero ingungu ntago M23 irahagera gusa mu nkengero za Murambi ndaruzi ko Murambi ari hafi y'ingungu aho hafi rwose kurubara hari ngewe twavuganye yambwiraga yuko ngo hafi ibikuyo byo kwa gasuko aho hafi rwose M23 yamaze kuhasesekara gusa uko amakuru agenda atugeraho turajya dukomeza kugenda tubabwira uko byifashe mu mibare rero bimeze gute no kuvuga ngo mu mibare byibuze na duke twazaga twaturukaga nk'ubugari bwaturukaga ari za Minova n'ibindi biryo bike bike byaturukaga za Minova bikanyura isake n'ubwo abaga ari intambara cyangwa ibindi bikanyura mu mazi dore ko Minova iri ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu bivuze yuko umujyi wa Goma usigaranye ari ubwo muhanda basigaranye nuwuhe ni Kivu kandi nanone urumva yuko M23 irimo iragenzura imisozi yose yo hejuru y'Ikivu bivuze yuko kwijwi reka turebe kwijwi kwijwi ho hasigaye ashobora wenda kujya havayo bice ariko ndaruzi nta nibihaba nta birenze biva kwijwi cyangwa iyo hirya mu bahavu wenda nabo bakajya baza mu mato ariko nta byinshi bivayo kuko nababifite hiryiri yababijyana ibukavu kuko ari ho haborohera bivuze yuko umujyi wa Goma mu guhahirana asigaye umupaka wa petite barriere na grande barriere na handi basigaranye no kuvuga ngo ubwo mu minsi ishize guverineri yari yafunguye imihanda ibintu byari kuba byiza ariko ubu ngubu ntago birimo gukunda bitewe nuko imihanda ifunze imihanda yose irafunze urumva ntabwo ari M23 yayifunze yo irashaka yuko abaturage babona ibyo kurya ariko leta yarabyanze ivuga yuko nta kundi kuntu byagenda bagomba gufunga imihanda batakeneye ibintu biva muri Neoza M23 bivuze ko rero abaturage bo mu mujyi wa Goma bagiye guhura n'ibibazo by'inzara nubwo bari bayisanganwe ariko ubu ngubu noneho bigiye kwikuba udafite amafaranga udafite uburyo ashobora guhura n'ikibazo muri aka gace ka Goma gusa abifite bo hano Rubavu hava byinshi by'imboga ibishyimbo iki ariko se nabyo bizahoraho ntago byoroshye usibye ko bidasize wenda n'abaturage bo muri aka gace ko mu Rwanda nabo bashobora guhura n'ingaruka zo guhenda kw'ibyo kurya ibingibi byibanze ibyo tuvuga byibanze ntago harimo umuceri ntago harimo kawunga ntago harimo ibingibi binyura mu nganda gusa imboga ibishyimbo nibindi ariko bitari ibinyura mu ruganda kuri ubu biragoye kugira ngo upfe kubibona mu mujyi wa Goma dore ko n'umufuko w'amakara mu mujyi wa Goma ushobora kugera ku madorari 80 murumva rero ko ibintu bitoroshye icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like ugakora na ukaduha na komenti kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri munsi reka tubisubiremo M23 yageze ahantu bita ingungu ntibarahagera neza ahubwo yageze ahantu bita mu rugano hejuru y'Murambi ngo ari nahitwa mu bizenga na manza ari hafi y'Murambi cyakora mukanya ngo abasirikari bari hari ingungu bakoraga inama mu masaha y'umugoroba nka 11:50 z'umugoroba niba bapangaga rero uburyo bagomba kwigendera ntawe ubizi gusa hari abasirikari batarenze 50 nibo bari muri kariya gace ka ngungu ubu rero ingungu nuko bihagaze no kuvuga ngo I Murambi nuko bihagaze asigaye amahoro y'Imana abane namwe.